gushishikariza kwiga imyuga. Technical vocational and education training TVET in Rwanda is considered one of the key factors that will speed up the country's advancement in economic and social development. The government of Rwanda continues to invest in education, especially TVET, as a preferred choice for learners who want to acquire employable skills suitable for the labor market. Through the Workforce Development Authority, WDA, the government is strengthening access to TVET schools to all Rwandans. Currently, there are 5 Integrated Polytechnic Regional Centers, IPRCs, in Rwanda, one in each province and Kigali City, foreseeing the implementation of TVET in other schools on behalf of WDA. There are about 385 TVET schools countrywide, and the government targets to have at least 3 schools in each district by 2017. The Northern Province now has a new TVET school, Musanze Polytechnic, in addition to 56 already existing TVET schools. Musanze Polytechnic has modern teaching facilities, matching with the country's vision to promote quality education. In 2012, the government of Rwanda through WDA signed a memorandum of understanding with the government of China, paving way for construction works. Musanze Polytechnic started training in March 2015 with 171 students at advanced diploma level. Kuri ubu ngubu twatangiranye ubuhinzi bukomatanyije no gutunganya ibikomoka kuri ubwo buhinzi, aribyo twita agriculture and food processing. Dutangiza irrigation, nabyo bifitanye isano kuko no kuyobora amazi mu mirima. Dutangiza ubwubatsi, construction. Dutangiza electrical engineering, ibintu bijyanye n'amashanyarazi n'ingufu. Hanyuma dufite na hoteli, twigisha hospitality and hotel management. Twigisha abanyeshuri ibintu byose bijyanye n'amahoteli, biciyemo mu bice byinshi, harimo guteka culinary art, harimo ibintu byo guserva abakiriya food and beverage, harimo kwita ku byumba no ku na front office, ibintu byo kwakira abakiriya, ibyo tubyita front office, mu byumba tukabyita housekeeping. Ibyo byose ni ibice bigize hospitality, byose turabyigisha. Construction of Musanze Polytechnic was a China-aided project of about $12 million. This aid from China was provided through the China Aid Rwanda TVET project. The school has different modern structures that include student dormitories, workshops, classrooms, a multipurpose hall, offices and recreational facilities. Musanze Polytechnic offers 3-year advanced diploma courses and different short course programs. This polytechnic promotes practical hands-on skills to the level of 60%, while theoretical studies take 40%. This policy enables students to put in practice skills passed on to them, have entrepreneurship skills for self-employment after graduation. Ni ishuri ryo mu rwego rw'ubumenyingiro rifitemo urwego rwa kaminuza advanced diploma, ariko tugateganya ko tuzashyiramo n'urwego rwa secondaire, abyo twita TSS, Technical Secondary School. Ndetse vuba aha turaza no gutangiza imyuga y'umwaka umwe, tuzakurikizaho n'amezi atandatu ndetse n'amezi atatu bitewe n'ibyo abatugana bashaka ko tubagezaho. The Ministry of Education targets to have enrollment into TVET from 9-year basic education increased from 38% currently to 60% by 2017. Pioneer students at Musanze Polytechnic believe this was a great opportunity for them to be enrolled in such a school with modern training facilities. Nkanjye niga construction, ubundi mu gifundo bavuga yuko umufundo abwirwa ataburara. So ni ukuvuga
amashuri y'ubumenyangiro agufasha kuba kwihangira imirimo mu buryo bworoshye ukanateza imbere famiye yawe mu buryo bworoshye bitandukanye n'andi masomo y'ibisosi amasiyanse gusyo ubumenyangiro ni ukuvuga bufite akamaro so nuko vuba twebwe hano Musanze Polytechnic bari kutwigisha ubumenyangiro dushobora gukoresha hano imbere mu gihugu byanangombwa tukajya no hanze y'imipaka kuva kera ndi umwana kuno nakuze numva nkunda imirimo y'abahungu numva ndabikuranye numva uko bizagenda kose nshobora kuzakurikira amasomo ari technique cyane nakundaga isomo ibintu bijyanye n'ubwubatsi niga muri turonkome ngiye guhitamo ndavuga nuko biri kose nzajya muri construction numvaga mbikunda muri njyewe kuko numvaga nshaka ko kuba nakora ikintu abantu bakamenya ngo konsora koze iki numvaga ari byiza cyane numva nkunda gukora ibintu bigaragarira amaso kuruta ko nabwira abantu ngo hari ibintu nzi ariko nta bishyira mu bikorwa ngo babone ko hari icyo nakoze Since its establishment in 2008, the Workforce Development Authority has been at the lead in forcing the implementation of TVET. The 2013 WDA statistics show that students' enrollment in TVET countrywide has increased from over 51,000 in 2010 to over 83,000 in 2013. All this underlines the importance given to TVET in promoting skills relevant to labor market demand. Urebye muri rusange nk'umubare munini w'abanyarwanda batunzwe n'ubuhinzi. Ubwo ndavuga ku bijyanye n'ubuhinzi. Nanone ukareba n'umusaruro muke tubona urangirika rukuntu wangirika ntitubona uburyo tutunganye. Muri ibyo iyi gahunda ya leta rero yaricayira biriye bibona ko ikwiye gushyira ingufu mu bijyanye n'ubumenyi ngiro kugira ngo dufate umusaruro tubonye tubashe no kuwukora tukoremo final product utumwa naho abandi bakobwa bagenzi banjye nuko bashishikarira kuza kwiga technique kubera yuko hano hanze ariyo ibasha kuduha akazi ugereranije n'andi masomo kubera ko abize amasiyanse bategereza kugira ngo bazajye gusaba akazi ahandi mu biro ariko nkatwe twize technique dushobora tugera hanze tukagenda tukihangira imirimo kubera kuba tuba twahawe ubumenyi buhagije hano muri technique ni ukuvuga ngo ntago twirirwa dukenera kujya gusaba akazi hanze ahubwo twebwe dusohoka tujya kwihangira akazi Kino nabwira abanyarwanda muri rusange ni ugukundisha abantu cyangwa se abantu cyane cyane reka mvuge ku gitsina gore gukunda amasomo y'imyuga kandi nshimira WDA nk'urwego rudufasha mu myigire y'amasomo y'imyuga kuko baradufasha cyane nkashishikariza abantu bayatinya cyangwa se bumva bitari mu muco nyarwanda cyane ko hari n'abavuga ngo ibi ni ibintu by'abahungu nago ari amasomo y'abakobwa nkumva nabatinyura ko baza tukayiga kuko ni amasomo meza ni amasomo wiga nyuma yo kuyarangiza ukagira ikintu bikumarira nshimira leta y'u Rwanda yakomeje gushyira aya masomo aya mashuri ya Polytechnic na ma IPRC kandi nifuza ko bayongera ku buryo yaba menshi kugira ngo barusheho kubona abanyeshuri benshi bayagana bityo bigirire sosiyete nyarwanda umumaro muri rusange cyangwa ishuri wige oya nta gisuzuguritse ushobora kwiga gutunganya imisatsi Technical skills enable self-employment, especially the creation of new jobs, to help reduce the problem of unemployment among many youth. People neighboring Musanze Polytechnic have started putting up new commercial buildings, hostels, and other forms of business, targeting clients from the new school. Kwigisha abantu kugira umwuga runaka uzabafasha kwihangira akazi. Ni muri urwo rwego rero iyo myuga nababwiye tugiye gutangiza yo mu cyiciro cy'umwaka umwe kubaza, gukora iby'amazi, gusudira byose duhera ku baturage bahangaha dufatanyije n'inzego z'ibanze zikaturebera n'abafite ibibazo kurusha abandi abo bakaba bashobora gushakirwa inkunga bakiga ku buntu cyangwa se hari nk'umuterankunga twabashakiye wabishyurira numva rero abantu ba mbere bazabigiramo inyungu ari abaturage baturiye iri shuri kandi byaranatangiye
ahari kugira ngo igufashe WDA wisigarana wakwino mu myuka The government of Rwanda has invested so much in TVET to the extent that the annual budget allocated to it has been raised from 10 billion Rwandan francs to 30 billion Rwandan francs. The number of students in TVET schools also increased by 15% and 40% for those in technical secondary schools and polytechnics. Many countries were able to attain sustainable development out of technical and vocational education and training TVET, and many of the developing countries, including Rwanda, are using the same strategy to achieve economic growth. A big advantage in TVET is that it involves a student in active participation through practical hands-on training as opposed to purely theoretical approach. Yeah.